ndabashuhuje abanyarwanda aho muri hose ndabashuhuje abakunzi b'ishyaka pesi mbera kuri ndabashuhuje abakunzi b'urubuga rwacu turi kuvugiraho ukuri ganza ndabashuhuje abanyarwanda mwese abari abari mu gihugu mu mpande zose z'igihugu turi kumwe hano mu Rwanda cyane cyane abadukurikira suhuza abanyarwanda batataniye hirya hino mu bihugu bya Afrika muri Amerika, muri Asia, mu Burayi n'ahandi hose nanasuhuza abaturanyi cyane ibihugu duturanye abarundi n'abandi banyarwanda bose bakurikira ibiganiro byacu kandi babikunda cyane cyane ko ubona bigenda byitabirirwa n'abanyarwanda benshi kandi nkuko tugenda tubibona mu buryo bunyuranye muri commentaires zanyu muri messages zanyu turabyishimira cyane uburyo mudukurikira kandi uburyo mutwitaho mu nkunga yanyeriyo yose ibitekerezo n'ibindi byose turabyishimira cyane mu biganiro twateguye uyu munsi ni ibiganiro byiza kandi ni ibiganiro bihoraho bizajya binahoraho twabashyiriyeho urubuga rero kugira ngo twese twisanzure muri kwa kwisanzura kwacu ari ukuruvugiraho twebwe ndetse namwe aho muri hose ntimubujijwe kuba hari icyo mwatangarizaho cyane cyane kiganisha abanyarwanda kuri demokarasi nyayo kandi gifitiye abanyarwanda akamaro bitewe n'impinduka turi guharanira banyarwanda banyarwandakazi rero mbasuhuza cyane nkibasuhuza abo mu masosiyete sivile impirimbanyi zose aho ziri n'andi mashyaka yo duhuriye ho turi mu mahuriro amwe n'abandi bose mwese ndabasuhuje uyu munsi kandi turabishimiye cyane uyu munsi rero tubafitiye ibiganiro ariko ku byo turi buganirizaho cyane cyane ni ibiganiro bishingiye ku karengane mu gihugu ariko bikaza gusozwa n'ubutumwa nateganyije ndi bugenere umunyarwanda mwene wacu turi hano kumwe turi muri mu bibazo bimwe nubwo twahuye nabyo kera ariko nawe mw'iyi minsi ari gutangaza ibibazo ari kugenda ahura nabyo nkuko natwe tugenda tubitangaza kandi tugenda tubinyoza ku rubuga rwacu ari narwo rwanyu numuvandimwe Karasira Aimable uraha n'ubutumwa ndi bumugenere mu gusoza iki kiganiro aba rero nishimiye ko ari bubwumve kandi bukamwubaka muri ibi bihe arimo ibiganiro uyu munsi turi bwibandeho ibiganiro bigendanye n'akarengane cyane hano mu gihugu akarengane hano mu Rwanda rwacu kabaye tetu kabaye umuco cyangwa se kabaye nk'amategeko amategeko mu Rwanda rwacu iyo yarebye neza yasomye mu bitabo uravuga uti mbega igihugu mbega paradizo mbega wumva yuko nta kintu ushobora kuba mu gihugu cy'u Rwanda kubera ayo mategeko meza ayo mategeko asize ubuki ayo mategeko aryohereye nk'isukari nubwo harimo agiye abangamye ariko iyo haramugiye usoma cyane cyane mu kuvuga uburyantu bagomba kwisanzura ubona rwose uzisanzura uko wishakiye ariko wareba mu bundi buryo ugasanga uko ayo mategeko ashyirwa mu bikorwa ukabona ari ikintu giteye ikibazo ukabona uko abantu barengana ukibaza ya mategeko ikintu amaze ukaba ari bwo uvuga uti ese hari amategeko agaragarira rubanda mu maso yarwo hakaba n'andi mategeko yihishe ariyo acirirwa rubanda kugira ngo rujye mu karengane muri iyi minsi rero ntago turi buvuge byinshi turi bwibande ku bintu harimo wenda bagiye babyumva ariko turagenda tugaruka kuri bimwe bimwe kuko akarengane kari mu buryo bwinshi cyane mu iki gihugu hari akarengane mu nkiko aho abantu baburana bakaburana bya nyirarubeshwa ugasanga bakatiwe imanza muratsinzwe bagafungwa bamwe bakaba bamazemo imyaka myinshi ibyo byose ni akarengane aho abanyarwanda bamburwa ibyabo ku manywa y'ihangu rwose akamburwa ibye ku manywa y'ihangu yajya no kubaza bakamubwira bati nibura nawe ahubwo abandi bo ibintu nk'ibyo ngibyo ni ibibazo rero byinshi biri mu Rwanda ariko
umuti wabyo tujya dutanga nk'ishyaka pese umuti tujya duha abanyarwanda ni umutumwe kandi byanze bikunze tugomba kwemera tukawunywa nta wundi muti rero w'ibyo bibazo nawo turi buze kugarukaho byanze bikunze kandi byanze bikunze umuti tuzawunywa tuzawuvuguta tubanze tunywa uwo muti wo kugira ngo twikize bityo tunawuvugutire n'abaduteza ibyo bibazo niko bigomba kuzagenda kugira ngo tuzabe mu gihugu cyiza twishimira igihugu gifite demokarasi ya demokarasi itavangiye ya demokarasi y'igikamba imwe irura irurira abanyagitugu no kuvuga ngo ni ya demokarasi y'umubirizi imwe umunyagitugu anareba byonyine umwuka wayo ukamuhuma amaso bityo agaha abantu agaha bene gihugu ubwisanzure ndetse ntanatekereze no kujya mu ruhando rw'abagomba guhatanira kugira ngo azabashe kujya mu myanya yo kubona uburyo akandamiza rubanda nk'uru Rwanda rero ngira ngo turagaruka mu karere ka Nyabihu ara abanyarwanda benshi bavuye mu Rwanda ibyo turere batabizi bitaraba bakibizi byitwa ama prefecture ama commune za segiteri na za serire akarere ka Nyabihu rero ubu kari mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda ni mu cyahoze ari Gisenyi ndumva bahari we nabari abatabyumva ko ari Nyabihu ubu ni mu cyahoze ari Gisenyi ubu ngubu inkuru yaho y'abaturage ari byo turi bugumye kwerekana uburyo abaturage haza abanyabubasha bagashyigikirwa n'ubutegetsi bakamburwa ibye umuturage akamburwa icye ku manywa y'ihangu neza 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 ukagira ngo ntigeze anagitunga na abaturage bari bashinzwe kwicukurira umucanga umucanga uyu nguyu mureba kwa kunduruzi rutemba cyangwa se ukahantu hakaza umucanga imicanga turabizi ko ubutaka bw'u Rwanda bugiye bunyuranye araba ari imishonyi imicanga ibindi bitaka binyuranye ari ku mucanga ukaba ari ikintu kingira kamaro mu kubakisha cyane cyane abanyarwanda ndetse n'ahandi wenda niba ariko bigenda niba akoresha umucanga ariko umucanga ugakoreshwa mu kugira ngo wubake inzu zikomere abaturage rero bafashe imirima yabo bakora amashyirahamwe buri wese aterateranya akarima n'undi bubaka ubwiherero bubaka uburyo bushoboka bwo kugira ngo babashe gukora business izabateza imbere bo n'imiryango yabo noneho bamaze kwishyira hamwe kwabo bakora igihe kirekire bagurisha abantu wa mucanga igihe kigeze babanyabubasha barareba bati aba baturage reka tubafate umunwa reka tubafate inda bo kurya kuko burya kwambura umuntu icyo ariyo cyari kimutunze nta kindi ubugamije uretse kwikururira inyungu inyungu za umuturage yakagize ukazitwara zose umuturage agasigara yitwa n'inzara abo baturage rero muri bwa bushobozi bwabo mu kwegeranya ibyabo nyuma haje kuza igisosiyete nkuko babivuga cyitwa ngo Kigali Trust ntawuzi iyo cyaturutse uko bo baravuga bati ni gute umuntu aturuka Kigali akaza kigabiza ubutaka bw'abaturage akabutwara nta muturage avuganye nawe ataguze ngo atugurire nibura tubona amafaranga azatuma ubuzima bwacu bukomeza yarangiza ngo afite ibyangombwa byo gucukura umucanga mwumva u Rwanda rugeze koko aho imicanga abantu bagendaga bakanayora mu bisuma mu miyoboro aho bigeze no gucunga kugira ngo abo banyabubasha barebe no nawe umuturage yayoraga umucanga bati ntiwemere kuyora umucanga dore abashinzwe kuyora umucanga wowe ntubyemerewe abo baturage rero barahagaritswe hazaho icyo gitugu ya sosiyete iraza itwara umucanga ikajya cyukurya kwigurishiriza muri ya mirimo y'abaturage muri bwa butaka bw'abaturage itaguriye abaturage bicaye bari kwicwa n'inzara
abaturage bagumye kubaza bagumya kwirukanka mu nzego ariko byantangaje cyane aho numva ngo umuntu ushinzwe niba ari umuntu ushinzwe ngo ibintu by'ubucukuzi ejo bundi aho asobanura ati bariya abaturage ngo bana ngo bayoboye irashyirahamwe ryabo ngo yananiwe kumvikana ngo na no muyobozi ngo wa Kigali Trust ngo buryo bazajya bacukura abaturage bumvika bundi niba abaturage bazi ku imirimo ari yabo abaturage bari baramaze ku gukora umushinga wabo ukomeye kuko abaturage bo baranavuga bati twebwe twaranditse tunagira ngo dusaba uburenganzira bwo gucukura kuko wenda niba amategeko yaraje bati ugomba kwaka uburenganzira bwo gucukura uwo mucanga ati twari twaranditse tubisaba ariko urebe igihe bahereye kugira ngo umuturage afate icyemezo cyo gufata umurima undafatuwe bateranye ari n'ibyabo ntawundi nta mpamvu na busa yashobokaga kugira ngo ubuyobozi bwe bwakwemerera undi muntu udafite ububasha kuwo murima w'umuturage udafite uburenganzira kuwo murima w'umuturage bwo kumuha icyemezo byo guco gucukura ubutaka bw'umuturage kandi atabumuguriye aho ngaho rero niho mnavuga twagombye guhagarara niba koko abo bari barakaga uburenganzira bwo kujya bacukuri bakaga ubundi icyo twakwibaza bahaga uburenganzira bwo gucukura umucanga mu kwandi mu murima wandi kugira ngo abo bayobozi babahe uburenganzira bwo gucukura uwo mucanga uwo mucanga niba ubuyobozi cyo bwagomba gukora bagomba kureba buti ese aha hantu ni mu kwandi ni mu kw'abaturage imirima ni yandi imirima ni y'abaturage niba abaturage bavuga bati twatangiye natwe twatse uburenganzira ko bavuga yuko hari ababwatse mbere babwatse mbere se mu kwandi bagomba kureba inyungu z'abo baturage banatangiye kera bacukura kandi byari bizwi kuko ntago baba barakoraga icyo gikorwa inzego z'akarere imirenge n'ahandi hose batabizi no mu midugudu kubera ko bakoraga mu karere kabo bakareba niba koko ari izo nyungu bashakamo yuko abaturage basora niba hari ibyo bagomba gusora bakavuga bati baturage rero duruko ibintu bisigaye bikorwa mufate uburenganzira uko mujye mucukuranye bwemewe niko amategeko wenda ari kuvuga mubikore mu buryo bwemewe n'amategeko aho kugira ngo haze undi muntu yihishe inyuma azajye gutwara iby'abaturage ku ngufu b'abaturage bafate n'igihe cyo kwicwa n'inzara batemerewe kuba bakora ibyabo bacukura mu mirima yabo ngaumbwira ubutaka nubwo umuturage nurangije urabumunyaze ugiye kubuha undi muntu uturutse kantarange ibyo rero ni ka karengane kagumya kuvuga ngo na karengane gahekeranye cyangwa za karengane kibihekane ushobora kurondora kari mu igihugu ntube wakarangiza abo baturage rero icyaje kubaho nanone nyuma kinatangaje ngo umuyobozi ngushinzwe ubucukuzi wenda abaturage bashobora kuzabyemera kuko nta kundi ari kuvuga ati ikibazo nawe bumvaga umva uburyo bisobanura agoreka ariko ukabona ko indi sosiyete yinyine burya abanyabubasha bakora byose ati abo baturage ikibazo cyari gihari ni ukutumvikana kuhagarariye sosiyete ya Kigali Trust ndetse n'abaturage n'abo baturage bacukura atari ku bumvikanye abaturage bazajya bagenda bacukure nibamara gucukura bagurishe bazajya basorera iyo sosiyete ibihumbi niba ngo ari 7 cyangwa 8 mu mucanga y'ibihumbi 15 ni ukuvuga ngo mwatsiye irenga cyangwa kimwe cya kabiri kirenga cy'ibyo bazaba bacuruza bazajya babihereza sosiyete itarashoye idafite umurima aho ngaho umurima w'abaturage sosiyete itigeze ivunika yinura umucanga itigeze ipakira umucanga ahubwo mugurishe mutange mutware make ya sosiyete itware menshi iyo sosiyete ni yandi iyo sosiyete iza ikamura iby'abaturage ku ngufu igatwara iby'abaturage ku ngufu ni muri urwo buryo rero ibintu byumvikanye aribwo uwo muyobozi yavuga ati nuko nguko bumvikanye ariko ibyo ngibyo tukaba tubibona nk'akarengane kuko barenganyije abo baturage
babambura ibyabo kuko nubu niba umuntu aje atavunitse izo mvune zose ijana ku ijana umutungo nuwe ijana ku ijana imbaraga niza ari gukoresha mu kugira ngo byaze wa muturage wa mutungo umusaruro ijana ku ijana ibyo akoresha byose nibye nurangiza ufate kimwe cyakabiri narenze ujya guha umuntu utazi ibyo rero nakarengane ari byo abaturage bavuga bati ibi ntawo bitaniye no kuba washashe mu nzu ukarambura matera neza warangiza ukabona umuntu araje agusohoye muri ya nzu arya ariryamiye ugiye kwicwa n'imbeho hanze iki kibazo rero kirajya gusa n'ikindi kibazo turi buze kugereranya nacyo cy'umukecuru uri mu Bugesera na karere ka Bugesera ni mu ntara yo burasirazuba bw'u Rwanda no umukecuru bita Tasiana Mukandinda uyu mukecuru ni umukecuru yavuga agahinda ke ubona rwose ko iki gihugu wibaza gifite ubuyobozi gifite baravuga ngo nabayobozi gifite ubuyobozi n'abantu biyemeje kugira ngo bakandamize abaturage barye iby'abaturage kandi ntacyo umuturage abaza kuko umukecuru uravuga ati maze imyaka irenga 10 na nirukanka ku kibazo nkuko yagisobanuye nayirukanze mu nzego zose ndirukanka guhera ku mudugudu kugera hehe hose nirukanka atariko iyo uko iminsi yagendagiza ubwo umukecuru yarafite hegitari y'ubutaka ni mu murenge wa Rweru hariya mu kare ka Bugesera ni mu gice kijya kwegerana n'u Burundi mu murenge wa Rweru none wa mukecuru bamaze gufata bwa butaka bwe akarere kabuhereza rwiyemeza mirimo ubutaka sirivupe ni ubutaka bw'umuturage ku giti cye atigeze atari umurimo wa leta ari ubutaka bw'umuturage ku giti cye bahereza rwiyemeza mirimo ajya guteramwo ibiti ni byari byo byose byashyizemo ni ibintu bimubyarira umusaruro kuko mu myaka 12 yose yakozemo yararimo ari kububyaza umusaruro umukecuru arirukanka kugeza ubwo akarere kagenda hamubwira ngo shaka ahandi hangana naho ngo tuhakugurire akirukanka yabona batigenda byahindutse imyaka 12 irashize umukecuru yirukanka umukecuru afite abana agomba kurya abagomba kurya afite imiryango agomba gutunga nawe ubagomba kwibeshaho agomba no kwiteza imbere ndetse agateza n'imbere umuryango we ariko ibaze imyaka 12 warambuye umuntu ibye ubizi ubihereza umushoramari uri kubibyaza umusaruro ni ukuvuga wafasha umutungo w'undi kubyaza umusaruro ariko we atabasha kunguka mwumve aho u Rwanda rugeze abayobozi dufite b'u Rwanda koko ngo bari kugena icyerekezo cy'abene gihugu ntabwo nge navuga yuko aba bayobozi bari kugena icyerekezo cy'abene gihugu ahubwo bafite abo bari kugena icyerekezo cyabo abene gihugu mu gihe barushaho kugwa mu nyenga y'ubukene kandi niko bimeze imibare myinshi y'abakene iragenda izamuka ariko mu kuzamuka kw'imibare y'abakene ni kwa kundi kudindizwa n'abo banyabubasha n'abo bayobozi bigize byose bigize indakoreka bigize imana bigize ko batanga imvura bagatanga umucyo bagatanga byose mu gihe umuturage ari kuhura n'ibibazo kandi barangiza ngo twashyizweho n'abaturage ubwo byaje kugeraho umukecuru Tasiana aza kugeraho akarere kati wowe genda ushake ikibanza bamuhaye ingurane ngo y'ikibanza ngo cya metero 20 kuri 30 ikibanza hegitari yose ayiguranye bayimugurana ikibanza amujye avuze ati ntago ibindi bishoboka bati nibura nawe urakibonye kuvuga ngo nibura nawe urakibonye niho kumubwira ngo ati hari abandi batigeze bagira icyo babona bo banacecetsa aho wowe uracyavuga iki kandi niko bigenda mu ubutegetsi bw'igitugu niko bukora ubwo umukecuru yaje kwirukanka aragenda aza kugera mu nzego zisumbyizo cyakora haravuga ati nageze mu rwego runuru barambwira bati barakurenganyije koko ntago ibyo ngibyo bagombaga kugwa icyo kibanza ntuzakemere ariko ugasanga ibyo bintu ni ibintu byo kugenda
baterateranaga agapira umuturage. Yego, uru rwego rwarakoze, rwaramushubije neza, wenda ntawe uramenya niba narwo atarama yari inyuma ugasanga none uracyasiragira indi myaka, kuko ntago byiyumvisha mu gihugu ukuntu umuntu yamburwa uburenganzira ku mutungo we, imyaka 12 igafatwa iri kubyazwa umusaruro igashira yose mu gihe umuturage ari kwicwa n'inzara. None ubu ngubu bakaba aribwo batangiye kuvuga bati noneho biragenda gutya, biragenda gutya. Nabyo tuzabibare tubibonye yuko uwo muturage yabonye ibyo ngibyo bye. Ariko ibyo ntago bihagije kuba yaguranirwa cyangwa yasubizwa ubwo butaka bwe. Kuri njye mbona bidahagije kubera ko yamaze imyaka 12 ubutaka bwe atabubona, amara imyaka 12 bubyazwa umusaruro. Uwo musaruro wavuyemo n'izo nyungu zavuyemo n'indishyi z'akababaro byakagombye guhabwa uwo muturage. Uwo kimwe n'abo baturage ba Nyabihu nabo niyo kigaratera tarasti yaragize yarakoze icyo gikorwa igatwara ubutaka bw'abaturage ikabubyaza umusaruro, nabo bahagombye kubona ku nyungu z'ibyo babyaje umusaruro. Kimwe n'uwo muturage rero wo mu Bugesera, uwo mukecuru mu myaka 12 hahagombye kubaho uburyo bwo kugira ngo barebe bati ibyavuye mu butaka inyungu ibyo umukecuru yirukanse. Kuko aravuga ati nagurishije inka zanjye, ngurisha amasambu, ngurisha ibiki kugira ngo nirukanke mu ikibazo, urumva amatike ibyo akoresha mu nzira ni byinshi cyane. Mwiyo myaka 12 amaze yiruka nibyo yagurishije, ibyo yatanze nibyo yungutse, byakagombye kuba bisubizwa uwo mukecuru ndetse agasubizwa n'ingurane ye. Rero naho ngaho numva mpagaze ku icyo kintu kugira ngo umuturage abone uburenganzira bwe, kuko kumusubiza ubutaka nabyo ntago bihagije. Ariko rero aha karengane kose turakareba, turakareba aha karengane kari ku baranyagihugu turakareba. Ariko icyo nzi ni uko hari igihe kizagera kakarangira, kandi abaturage byanze bikunze bagasubizwa uburenganzira bwabo ku bintu bagiye babura, ku bintu bagiye bamburwa. Ni kuko karengane rero ugironora akarengane abaturage bahura nako mu Rwanda ne na karengane ni kenshi, ni kenshi cyane. Ntabwo wakavuga ngo karangize keretse ufashe imyaka n'imyaniko, kuko akarengane kabaye kabaye itegeko, ariko kaba yamategeko ari mu bitabo bihishwe. Kuko niba umuntu ashobora kumara imyaka 12 ari yarambuwe ibye, ya myaka 12 yarangira ugasanga nibwo bibashije kuvugwa, ni cyerekana yuko ari ibibazo. Maze rero abantu bavuga bati abanzi b'igihugu, umuntu yavuga ati kana kararengana ni ibigarasha, umuntu yavuga ati kana abanyarwanda bari kurengana arahungabanya umudendezo w'igihugu, ni izo ndirimbo, ni izo ndirimbo zo gupfuka abantu umunwa. Umuntu yavuga ati abantu bararengana ni yirukanwe ku kazi, uriya ntakwiriye kurerera abandi. Nuko nguko ni uku Rwanda turimo rumeze, ni uku Rwanda ruteye. Ariko twizera yuko ruzagira igihe rukabona amahoro, rukabona umutekano. Ariko tuzaba twishakiye, tutazaba twashakiwe n'abandi, kuko cyane cyane abadukandamiza. Kuko burya ntabwo demokarasi ari ikintu cyiza gutya ngo bakikurambikire ku mashyi, ahubwo ni wowe ugiharanira bakukigezeho, cyane ko icyo wavunikiye ariyo kiryoha. Mu kurangiza rero kuri aba bantu navuze ko ngitangira ko ari ubutumwa ndi bugenere umunyarwanda mwene wacu, umuvandimwe, twese duhurira amaraso y'abanyarwanda. Wenda hari imico tudahuriyeho n'ibindi cyari, ariko umuco gakondo iranga abanyarwanda n'imwe, ururimi rumwe n'ibindi byinshi, ariko ni inshuti yacu y'abanyarwanda. Karasira amaze iminsi mu bibazo koko, twagiye tubivugaho, tugenda tubiganiraho mu buryo bunyuranye, birakwirakwira hirya no hino, uburyo ari gutotezwa, uburyo yirwa tukwa hirya no hino, kugeza ubwo nawe ageraho yiheba. Ndabyumva message ze zigenda zihita avuga ati nimfa muzanyitirire agasoza kanaka, nimba gutya na gutya muzanyiwe ko narindabaga, nari intwari.
ibi bintu ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu bibabaje kugira ngo aho umunyarwanda muzima mu gihugu cye, kubera ko yavuze ibyamubayeho, kubera ko yavuze ibibazo abanyarwanda bafite, kubera ko avuga uko ibintu abibona muri bwa bwisanzura abona muri ya mategeko, mu itegeko nshinga no mu yandi mategeko ndemyagihugu, kugeza ubwo yumva yaraga akavuga ati ngenda araze rwose nibigenda gutya, kubera ko atizeye umutekano we, kubera ko atizeye ubuzima, agatanganya ndetse n'ingero ati bakana aka bakana aka, kandi n'izo ngero ntabwo ari ingero zitazwi, ntabwo ari ingero zitazwi kuko ni ibintu bizwi ko iyo urebye la majorite cyangwa ubwiganze bw'abantu bagenda bahura n'ibibazo hano mu buryo bunyuranye, nta munyapolitike, nta muntu waje anenga ubutegetsi hano utaranyuze mu buroko muri gereza, abenshi imibare minini baburiwe irengero, turababura burundu, nago umuntu yarondora, ni benshi ni benshi abandi baba muri gereza akajyamo kumva ngo yaburiwe irengero, yabuze nk'ababona ifasi twagira Imana abandi bahizemo. Ubwo rero nicyo nabwiraga uwo muvandimwe nti ikintu agomba kumenya uyu munsi ni ukumenya ko kugeza iyi saha ni ikigarasha, kugeza iyi saha ni umwanzi w'igihugu, kugeza iyi saha yangisha ubutegetsi abaturage, kugeza iyi saha ibyo barega abanyapolitiki, ibyo bavuga kuri twe twese cyabagiye babivugaho baba bari mu Rwanda cyangwa bari hanze, nawe yumve ko nubwo baba batarabimwita ariko nabonye barabimwandikiye mu ibarwa, nawe ntabwo yo kwiyumva ko ari akana keza, kubera ko ntabwo ari we wababaye uwa mbere cyangwa uwa nyuma, ahubwo yagombye kumenya ko urugamba yatangiye atari urugamba rwo gukina tayari, ntabwo ari urugamba rwo gukina imbata, ibyo arimo ntabwo ari gukina imbata cyangwa ari gusimbuka umugozi, ahubwo ni urugamba rwa demokarasi. Nubwo wenda ataba byemera ati ngiye sindi umunyapolitike ngiye ndivugira, ariko mu by'ukuri umurongo n'umwe, nuko iyo uri kunenga ibitagenda mu butegetsi bw'igitugu, iyo ibintu koko babyica bagakora abene gihugu nk'ibyo ngibyo, baba ari mu gitugu, baba ari gukora ibintu binyuranyije na demokarasi abantu baba baharanira. Icyo rero agomba kukiyumvisha yuko yatangiye urugamba rukomeye, kandi yatangiye urugamba iyo uri mu kurwana mu guharanira demokarasi mu bihugu nk'ibi, ntabwo ntago amateka ari ubu ngubu aje, ni amateka azwi kuva kera, ni amateka ahera kera ku bw'abami mu binyejana bya kera byashize, turabisoma mu bitabo by'amateka muri Bibiliya ukuntu abantu bose baje bavuga cyane bakritika ibitagenda, kuko sisiteme niba iba yaragiyeho ikimika karengane, ikimika igitugu, ikimika uburyo bwose bwo kugira ngo icakaze rubanda, iba yaranimitse nyine n'uburyo bwo kugira ngo uzavuga izamukubite ku munwa kugira ngo n'abandi barorereho. Niyo mpamvu rero yahagombye kumenya yuko niba yarabyiyemeje, yariyemeje kuvuga ibyamubayeho, ni n'ibintu bikomeye, ni n'ibintu bikomeye buriya abantu benshi badapfa no kuvuga bituriza, ahubwo yagize ubutwari kuko ubu mutima we buriya yumvukeye iyo yabivuze, kandi ho kuburya uwavuze uwavuze ijambo rimuvuye ku mutima ryamunigaga, iyo risohotse buriya sigara ahumeka ku mutima, biriya ni ugukira kwe. Gusa icyo agomba kuzirikana rero ni urwo rugamba ariho, ni urugamba afatikanyije n'abandi, nubwo ntawe bari kumwavuga ngo mbarizwa hanaha, ariko abanyarwanda twese turi kuri urwo rugamba, ariko nuko bidashoboka ngo abavuga ari benshi, ariko byanze bikunze ntabwo abantu bose bazafata mikoro ngo bavuge, kuko ntiwabona izo mikoro zibakwira, ariko niba yariyemeje kubavugira ni ukwerekana ko hari abo yiyemeje guhangana nabo. Ubwo rero kwiyemeza guhangana n'abanyabubasha nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo abantu bazabashe kugera kuri demokarasi nyayo, kuko
yahangana atahangana iyo igihe cyageze byanze bikunze uhura n'ibibazo cyangwa se ugataha ntago namutera ubwoba cyangwa se ngo mubwire nubwo navuze nti gukora politique ahantu hari igitugu ubutegerejwe n'ibintu byinshi ubutegerejwe n'akarengane abantu barafungwa baburirwa irengero abantu bahura n'ibibazo bigiye binyuranye yewe ntago namubwira ngo bitegereze kubera ko byanze bikunze hari kimana yamuteganyirije erega burya n'umuntu kwica nawe abari umuntu umuntu wica nawe abari umuntu umuntu ufunga nawe abari umuntu ese wagize ngo abaro yorohewe nugira ubwoba se nawe akabugira erega nawe buri ibyabakora abafite ubwoba kuko umuntu niba ari kurwana ku mitungo yavuga ati nahemukiye bene igihugu mu buryo ubunubu abafite ubwoba bwa bene igihugu yahemukiye ati bigenze gutya byagenda gute ahubwo rero ikintu kiba cyiza burya aba bantu koko niba ubutegetsi buhemukira abaturage bagombye guca bugufi bukareba ko bukareba imyaka bumaze nabo baturage bicece cyabubwira bati nyaboneka nyaboneka mwaci inkoni zamba mukatureka ntabwo mukabona ko abaturage bakunda abanyarwanda turakundana abanyarwanda bakunda bagenzi babo niyo mvu nabo bahagombye kureba bakavuga bati tuvi kuzimu tujye ibuzima dore giti dore umuntu karasira rero namubwira nti karasira muvandimwe komera uri hose kandi ntuhangayike ntuhangayike rwose ngo wumve ko ari igihe umuntu aburi bitatsi kubera ibibazo byamubanye byinshi ariko icyo namubwira cya mbere ni ukwizera Imana kandi akamenya yuko Imana burya hari ikintu iba yarateganyirije umuntu iyo Imana yaguteganyirije ikintu rero ntabwo ushobora kuvuga ngo uzakirenga dufasoke kimwe nuko ashobora ndetse no kurwanwa urugamba neza kanarurangiza kuko ntabwo abarwanye bose ariko bagize ibibazo yego hari abarurangiza n'abatarurangiza ariko byose biba biri mu mugambi w'Imana niyo mpamvu rero mbwira abantu abantu aho bari hose nti nta muntu ukwiriye kugira ubwoba nta muntu ukwiye kwicara ngo ahangayike nta muntu ukwiye guturatura ngo ntavuga ibitagenda ibyambayeho cyangwa ibyabaye kuri Rwanda ahubwo agategereza kuzavuga ruko byamubayeho umuntu wari wese arakwiriye guhaguruka akavugira mugenzi we ndetse nawe yivugira kuko niwe uba wigirira ntago tubibwira impirimbanyi za demokarasi ubu ngubu gusa turibwira umunyarwanda wari we wese kuko ikiri kugaragara muri Rwanda se ubu umuntu udafunze ninde abantu benshi benshi urajya kumva wari igikomerezwa yafunzwe wari ministre yafunzwe wari nde yafunzwe kandi nyuma ugasanga avuga ngo ndarengana kuko yageze mu rukiko bamwe baravuga bati muraturenganya turarengana ibi nibi nibi oya wivuga karengana ruko ugeze mu bibazo kuko nabyo bibamatakira ngo yi ahubwo uvuga karengane kuko wakabonye uvuga karengane kuko ukabona uvuga na karengane kuko ugakora erega nawe uvuze uti ndarenganya burya ubukiza umutima wawe kandi nawe ubukize ibyo duharanira rero ni demokarasi sesuye demokarasi izira uburyarya izira amacenga kandi tugomba kuzageraho byanze bikunze mu gihe runaka aba rero narangiza mbakomeza kandi mbabwira nti mwese aho muri abadukurikira mukomeze mufatanye ubutumwa bwacu mutugire inama kandi mukomeze munadukomeze dukomeze uru rugamba neza kandi tuzarurangizanye neza ariko munahererekanye ubutumwa abakora subscribe muyikore like muzikore share muzikore ku bandi bityo dukomeze tunubaka urubuga rwacu turukomeza kandi ufite amakuru wese uwagize ikibazo twese tubibike kuko inzu z'amateka ziba zibitse nk'amateka ibi byose bandika bavuga abana bacu bazajya baza babisange bazamenye n'uburyo bazubaka ibigihugu igihugu cyacu bazajya baza bavuga bati basogokuru bakoraga gutya basogokuruza bakoraga gutya bibazo byarimeze gutya kugira ngo byo kugenda gutya dukore gutya kugira ngo tubashe kugendanira hamwe nabo tubashe kuzubaka ibirenze ibyo bubatse kuko ntaga amateka nkaya
yazakomeza kubaka igihugu ahubwo igihugu kizubakwa n'amateka ameze neza amateka atsirigitiye ameze neza agororotse nkaba rero nabashimira kandi mbabwira nti mukomeze mudukurikire dufatanye twese kandi tubana mu mahoro mwari kumwe na Mwizerwa Sylver Perezida w'ishyaka PS mbera kuri kandi turi kumwe twese mu gufatana runana tuzatsinda byanze bikunze himikwe demokarasi ishingiye ku rukundo ubutabera umurimo.